Ibihe byiza nshuti bakunzi ba Sport Galaxy Rwanda, reka twizere ko mumeze neza cyane. It's been a long time kabisa butwagarutse ngo tubagezeho amakuru y'imikino nk'ibisanzwe hano kuri Sport Galaxy Rwanda. Ariko mbanze mbashimire uburyo mukomeje kutwereka urukundo ko mukunda ibiganiro ndetse n'amakuru y'imikino hano kuri Sport Galaxy Rwanda. Tugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu munsi ku wundi. Ubwo rero muri kano kanya rwose ndaje nk'ibisanzwe ngo turebere hamwe byinshi bakomeje kugenda bivugwa mu mupira w'amaguru hano mu Rwanda muri kano kanya. Ariko by'umwihariko tugiye kugaruka ku ikipe APR Football Club, tugiye kuyisesengura turebera hamwe amakuru akomeje kugenda avugwa muri ikipe, by'umwihariko birumvikana n'amakuru ya za transfer. Hanyuma ariko ikintu kinzanye kidasanzwe ngiye kubagezaho, tugiye kurebera hamwe 11 beza ikipe ya APR Football Club izajya yifashisha umwaka utaha rwose, dore ko abakinnyi benshi yamaze kuba ibabona ndetse bumvikana nabo abakinnyi b'abanyamahanga bashya bazinjira muri iyi kipe. Hanyuma rero nifuje ko nabagezaho 11 beza ikipe ya APR Football Club izabigenderaho umwaka utaha w'imikino, yewe no guhera mu marushanwa ifite ejo bundi, yaba muri Sekafa Kagame Cup, yaba muri championnat, muri CAF Champions League. Nyine tugiye kureba hamwe 11 beza iyi kipe izaba igenderaho. So ubwo rero muri comment munyereke ko muhari nk'ibisanzwe, munyandikire muti hi cyangwa se hello. Ndetse kandi nimba uri umukunzi w'ikipe ya APR Football Club muri bwa buryo dusanganwe, andika muri comment ngo APR oye. Hanyuma tugende neza gatanu kuri gatanu nta n'umwe usigaye inyuma. Reka dutangirane iyi video tuze kuyisozanya twumve 11 APR izaba ipanze gute, izaba iryana mu buhe buryo. Uyu mwanya muri defense arimo bande, muri Mediana arimo bande, kugeza kuri ba rutahizamu bazaba banyeganyeza inshundura za adversaire harimo abahe bakinnyi. Nagutinda rero, reka nongere mbahe ikaze mbibutse no gukanda subscribe. So tudatinze rero, dore 11 beza ikipe ya APR Football Club ishobora kuzaba igenderaho umwaka utaha w'imikino. Urumva naba bateguriye mwizamu cyangwa se goalkeeper bazaba bafitemo uwitwa Pavel Nzira, n'umuzamu ukomoka muri Congo Brazzaville. Ndahangira ngo twese turamwemera neza cyane, turabihamya ko ari we muzamu mwiza namba 1 namba 1 rwose yarabikonfirimye. Ishimwe Pierre Mario akazaba umusimbura mwiza, ari nako ruhamya nyiko iva azaba araho hafi kabisa rwose, yiteguye kuba yaziba ikiwo mu gihe abo bombi baba bagize ikibazo muri defense. Muri defense kugeza ubu ngubu ikipe ya APR Football Club ifite uwitwa Niyomugabo Claude ari kuri gatatu, ha left back azaba ahanyura neza cyane. Nka kapiteni baravuze bati Niyomugabo Claude ari very disciplined, cyangwa se afite discipline, afite ikinyabupfura mu kuyobora bagenzi be, kandi amaze no kuzamura urwego mu mikinire ye nyine. Aha ndumva twese twemeranya ko Niyomugabo Claude uyu mwanya rwose agomba kubyimba. Njye ubundi mwita Eduardo Camavinga, kubera ko bose bifitemo ububasha ya karite yo gukina neza full left back, ndetse akaba yanazamuka kuri kuruwari y'ibumoso ajya gufasha ubusatirizi kubona imipira. Urumva ubwo kuri kabiri no tugeze kuri kabiri kuri right back cyangwa se kuri kabiri mu ruhande rw'iburyo, ikipe ya APR Football Club ihategereje umudefanseri mwiza rwose witeguye kwibagiza abakunzi ba APR Football Club witwa Omborenga Fitina Ombabebe, kuko ngo ni umukinnyi muri shampiyona y'igihugu ya Nigeria ubica bigacika, umudefanseri mwiza nawe ni umunya Nigeria ku myaka ya 23 arahategerejwe rwose, ategerejwe i Kigali nawe bitarenze iki cyumweru. Ubwo rero nahagera niwe rwose uzaba utera kuri kabiri neza cyane. So twagiye twihuta cyane tugeze mu mutima w'ubwugarizi
mu mutima w'ubwugarizi rero ngo bimeze bite hazaba hari uwitwa Nije na Crema umukinnyi uzabuhenze kurusha abandi mu bakinnyi b'abanyarwanda na miliyoni 3 ze rwose ku mufuka azaba azikenyereyeho azaba afatanya nande azaba afatanya numu na defenseur international Kalibrateri Aliousou Nekuva mu gihugu cya Senegal azaba afunzemo bwuma rwose ari nako uwitwa Nshimiyimana Yunus azaba acungiye aho hafi kugira ngo atabare mu gihe haba hagize umukinnyi umwe muri aba ngaba hagati ya Nije na Crema ndetse na Aliousou Ne ugize ikibazo rwose Nshimiyimana Yunus azaba ari tayari kuziba icyuho hanyuma kandi twihuta cyane mu kibuga hagati kugeza uwo ikipe ya APR Football Club ifite nimero 6 sitback cyangwa se defensive midfielder yitwa Saidou Youssef Daouda umunyegana bavanye muri Smartex Football Club azaba ari kumwe na nimero 8 yitwa Richmond ni Ramptey nawe no munyagana bavanye mu ikipe ya Asante Kotoko mu gihe rero bategereje nimero 10 playmaker hatane bateganya kuvana muri Cote d'Ivoire cyangwa se muri Zambia ari nako uwitwa Mugiraneza Frodoire ariko azaba ari tayari kabisa kuba nawe yatanga umusanzu we mu kibuga hagati ubwo nabandi bakinnyi barimo Nshimiyimana Ismail Pichu na Tadeo Luanga mu gihe baramuka ba batirukanwe bashobora kuba bahari bameze neza cyane ko ubona ko rwose bo bashobora gutandukana ni ikipe ya APR Football Club. So twihuse cyane rero tujyane n'abasatira izamu baruta izamu mana yanjye ibintu birakomeye ndikoni imiriro hano ikipe ya APR Football Club izaba ihafite uwitwa Mugisha Gilbert aca ku ruhande rw'ibumoso ariko naho barateganya kuhazana undi mukinnyi mwiza urumva undi mu left winger mwiza kurusha uwitwa Mugisha Gilbert nyine mwiza kumurusha ariko mu gihe ataraboneka reka tumupange tuhapange uwitwa Mugisha Gilbert urumva kuko nawe ni umukinnyi mwiza wamaze kuzamura urwego niba bamuzanira uwitwa Pambe Mora muvanye muri Cameroon ngo amwicaze ariko Mugisha Gilbert agakanira rwose akabati njyewe ndi tayari magaze bwuma I'm ready ndetse agamagarwa no mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi nuko ako yamaze kuwikonfirima urumva ubwo rero hanyuma rero tuve kuri left wing tuve na kuri ku ruhande rw'ibumoso mu rw'ubusatirizi reka hanyuma rero undi kurundi ruhande rwari rusanzwe rucaho kwitonda Areba kabwo no ruhande rw'iburyo hazaba hanyuraho umuwinga uguruka cyane ufite pace yo ku rwego rwo hejuru uvuduka ku rwego rwo hejuru urumva afatanyije na Baka nyine bazaba bafatanyije urumva niwe mu na warategerejwe ariko yamaze kumvikana n'ikipe APR Football Club bidatinze araza kuba ahasesekaye hanyuma rutahizamo we yamaze kuboneka ategerejwe I Kigali kuri uyu wa gatanu n'umunyamorutaniya w'imyaka 23 igipeti kirekire gifite ibigango kabisa yitwa Mamadou Sai bamuvanye mu ikipe ya Nouakchott Kings Football Club iwabo muri Mauritania rero arahategerejwe neza cyane we rutayizamo urumva so ngabo rero 11 beza APR Football Club nagihindutse ikipe ya APR Football Club izaba igenderaho umwaka utaha w'imikino so wenda gatoya tugarutse ku ruhande rw'ubusatirizi kuri ba rutahizamo kuri Victor Mbaoma barateganya ko bazajya bamubanzamo agafatanya n'uyu Mamadou Sai bagakina ari ba rutayizamo babiri ubwo kwa ko na Victor Mbaoma nimba yaratsinze ibitego 15 nabwo wahita ubiveteza kameme ngo umwicaze ubwo barateganya ko bazajya bakinisha ba rutayizamo babiri rumvikana nyine ni ya systeme 4-4-2 hanyuma bakajya bataka nyine ari ba rutayizamo babiri nuko nyine na Carlo Ancelotti mu gihe witwa Kylian Mbappé azabaseskaye hariya Santiago Bernabeu
barateganya ko rwose Real Madrid izajya ikina 4-4-2. So urumva rero ko no muri APR kubyaplika kubishyira mu bikorwa system rwose na kantu toto rwose ni ibintu bisanzwe bibaho ko ikipe yataka yatakisha barutayizamo babiri especially yo bose bari kuryana bari ku rwego rwo hejuru kabisa bari kuri kariba iteye ubwoba. So ubwo muri comment tuganire mumbwire iyi kipe murayibona gute izabihagaze ite muri umwe namwe mumbwire uko mwifuza uko yabi ipanze muri rusange. Gusa icyo nababwira nuko ari kipe izaba iteye ubwoba, urumva iyi kipe izabihenze, urumva ikipe y'abana mu myaka average rwose bazaba batarengeje imyaka 25, urumva ariko agafaranga ugiye kureba market value yabo izabiteye ubwoba, bazaba izabiri hejuru cyane, bazaba bakoshwa amafaranga menshi menshi cyane. Urumva iyo ni APR Football Club rero muri kano kanya. Nababwiye ko ikipe ya APR Football Club nima wifuza kuyimenyamo amakuru menshi ya nyayo, ubusesenguzi bwa nyabwo kuri ikipe, akantu kose kantu ku kandi detail par detail, na handi wayasanga hatari kuri Sport Galaxy Rwanda. Kubwino bwanje mba nibitseho buke ariko bw'ingenzi ewana mba nditayari mba mfunzemo boku kugira ngo mbasangize byinshi bigiye bitandukanye ku bakunzi b'ikipe ya APR Football Club. Ewana mwashizwe igorora nimutarakanda subscribe nyamureka waba uri gucikanwa. Urumva uyu munsi nayo mbazaniye 11 beza kabisa kugira ngo wenda nsubiriremo n'abakihagera batumvise neza. Reka mbabwire ko mwizamu hazaba ariko harimo uwitwa Pavel Nzira ariko Pierre Marion ndetse na Ruhamya Nyiko Ivaza bazaba baraho hafi. Hanyuma muri defense ikipe ya APR Football Club yateganya kuri hafite niyo mugabo Claude nka captain birumvikana. Hanyuma kuri kabiri bahategereje umusore uzava mu gihugu cya Nigeria ni nako kandi mu mutima w'ubwugarizi bahafite uwitwa Ariusuane ndetse na Nige na Crema tutibagiwe na Nshimiyimana Yunus uzabucungiye aho hafi. Ubwo twihute cyane mu mutima w'ubwugarizi niho nyine Nige na Crema ndetse na Ariusuane ukomoka mu gihugu cya Senegal bazaba bahagaze mu kibuga hagati kugeza APR Football Club ihafite uwitwa Said Yusuf Dauda in Said Yusuf Dauda urumva muno munyegana urumva bavanye muri Simaritex Football Club urumva azaba ari kumwe na Richmond ni Ramptey mu gihe hategerejwe nimero 10 bateganya kuvana muri Cote d'Ivoire. Ubwo batatu bo hagati bakaba ruzuye neza cyane ko bamugira neza Frodouari bazaba bari aho hafi. Hanyuma basatiriza ikipe APR Football Club hafite uwitwa Mugisha Gilbert ku ruhande rw'ibumoso ari nako bateganya kuhazana undi mwiza nyine. Hanyuma bakagera ku rundi ruhande nabo bazaba bafite undi rutayizamu ariko unyura ku ruhande rw'ibumoso urumva. Hanyuma kuri nimero 9 nyine bafite Mamadou Sy ndetse na Victor Mbaouma, nuko ibintu bimeze muri ikipe ya APR Football Club. Hanyuma rero nayo makuru nabagezweho mu ikipe ya APR Football Club turebe hamwe byinshi bikomeje kugenda bivugwamo. Twizere ko ibintu bimeze neza cyane, turabakunda mukomeze gukanda subscribe. Amakuru y'imikino hano kuri Sport Galaxy Rwanda nakagaruka. Ciao ciao, ibihe byiza.